Amafaranga yacu. Njye ntabwo njye ndi bwarwa, njye ntabwo ndi bwarwa. Kuramo, kuramo, kuramo. Oh no! Amadeni y'iki gihe nayo arandambiye pe. Nk'ubu ngubu dore abantu bose basigaye banyaka amadeni, ubu nta kintu mfite kandi ngiye no kwicara aha ngaha. Nibaza kumbwira nzagenda mbabeshya, ariko iminsi igenda yicuma. N'ibi bihe by'inzara tuzaba turimo kubivamo nyine. Babo we, ubukene bwarateye, uriya muginga mfitiye ibintu, mfitiye inama yanjye ubu ngubu, ariko ubundi wajya kumwishyuza, nkunda musangayo, ariko ngiye kujyayo, ngiye rwose. Kwa kane, mu kwa gatanu, mu kwa karindwi, mu kwa munani, mu kwa cyenda, mu kwa cumi, mu kwa 11. Njye kumwishyuza, natayam none turaserera kabisa, turaserera. Yego. Neza, ariko ndabona atari neza cyane. Ugiye kuba neza ko ugiye kunyishyura, si byo se? Ese ubu ngubu ndakwishyura, ubu ngubu urareba ntari bwanabibone ibintu ndi bwakwishyure koko kweli. Ntabwo uri bubone, wasanga wabigurishije ukajya kubinywera inzoga. Imyenda yanjye rwose confidence igihe ibyo ngibyo simbishaka, sishaka no kubyumva, shaka ibyanjye vuba, shaka ibyanjye. Waba witonze ko ejo saa 8 nzabiguha, wowe Saa genda 8, saa saa 8. Ubwo saa ki? Saa 8. Saa 8? Saa 8. Ndabishaka hano kandi ngejeje kugera. Ngiye kwigira, waba ndi bujye mu kiyoyo nambaye bino bintu, n'imyenda naguhaye. Nyine nanjye hariya hepfo hari ikiba nyine nari mfite, Yewe, bari reba bantumiye. imyenda nambaye yagubye, yakoze ibiki, reba, reba, ntabwo wahaye imyenda mizima. Bambaye imyenda mizima, wowe ihangane wenda ejo, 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 ejo. Reka njye kwishyuza confidence amfitiye ideni. Areba amafaranga yanjye namuhaye amafaranga icyatanu, none ntabwo ari ayampa. Reka njye kumushaka. Confidence we imeze bite? Ni sawa ariko si sawa cyane. Ariko se amafaranga yanjye unimo, icyatanu cyanjye uzakima ryari? Amba sha, wowe utangiye guhambagura ibyo bigambo uvuga amafaranga, wowe urambabaza. Kandi nzakuvuna. Amafaranga yanjye ni wowe undimo ushaka, ndayashaka. Kandi aho urimo urahombagura ubusa, ubwo se ugura ariya amafaranga muri iyi nzara umuntu yayakura? Nzagukubita. Wowe se ubundi ugura ariya amafaranga muri iyi Amafaranga nzara yanjye umuntu niba yayakura? icyatanu, turi mu nzara cyangwa Genda wowe ejo saa 8 nzayakura. Turejeje. Turejeje amafaranga yanjye ndayashaka. Wamaze genda kwa ndejeje. Amafaranga yanjye ndayashaka, urejeje. Reba imyaka yose ufite mu nzu, urejeje. Amafaranga yanjye ndayashaka, ndayashaka. Genda wowe, ejo saa 8 nzayaguhereza. Nzabanza ngukubite, amafaranga yanjye utayampa icyatanu. Nzashaka yuzuye amafaranga yanjye icyatanu. Abayobozi barahari, wowe ntabwo uzankubita. Barahari, tuzabiburana neza. Genda wowe ejo saa 8 nzayaguhare. Kagenda uzayampa. Uzi ko nambaye n'ibirenge mwa n'amahwa ari ku mfumu. Wajya kwa confidence nkajya kwenda inkweto zanjye. Inkweto zawe. Ndashaka inkweto zanjye kuko hari ahantu ngiye kujya. Inkweto zawe ubu aka kanya ntabwo wazibona, kereka ejo saa 8. Nose ko nagutije narakugabiye. Ndabizi nyine nanjye waranije, nese wanije. Nyine urareba muri ibi bihe dore ibitaramo bisigaye biba kubera iminsi. Ejo saa 8 natazibona nk'udondaga ku gatwe nkane. Bahise saa 8, ariko mana we, none saa 8 bari bwanyice. Si ubu koko bose ko nababeshye saa 8. 8 zirageze, njye kumureba. Imyaka yose maze mbeshya mbeshya, ntangiye ndi inkoko ku buryo yambeshya ibishimye. Tumeze neza. Ntabwo ari neza. Ntabwo ari neza. Confidence. Neza bite? Sawa ariko ntabwo ari sawa Ariko se neza. amafaranga yanjye uzayamujyana? Wowe nta nubwo ureba ko inzara yateye. Saa 8 zageze kandi ntabwo nari nakagiye. Kangeze. Mwiriwe. Mwiriwe. Ese ko twahuriye hano kwa Confidence, bimeze bite? Ntabwo nyine nari nje kureba be. Ese waje gukora iki? Nari nje kwenda inkweto zanjye. Ubundi waje gukora iki hano? Inde jewe? Wewe wenyine. Musi n'umujama rero ye yaje mukunzi utwenda tukaba twarufunze aho ngaho nanjye. Njyewe aranyuma amafaranga yanjye icyatanu. None rero naje kugenda. Cyangwa ariko ibiki byambara inkweto zanjye. Jya kure, jya munde kure. Uraduha amafaranga yacu. Reba, njya sigeze kongera. Wewe icyo duha amafaranga yacu. Njya ntabwo ngenda indi bwa njya ntabwo. Inkweto zanjye, inkweto kuramo, kuramo, kuramo. Ah, amafaranga yanjye kura yamba. Yewe ntabwo nabwira mwaho. Uraduha amafaranga yacu, uduhe n'imyenda yacu. Uraduha amafaranga yacu n'imyenda yacu. Zara zara zara. Dore amafaranga yacu n'imyenda yacu. Kuramo ku neza kanshisha tukajya kwiga. Kajya kanshisha kuramo. Zara zara zara. Twishyura, muhite mwishyura.